Ntayo. Ni njyewe nk'umusaza nyine muzi nka baba. Uyu nawe akaba ari? Nitwa, amazina yanjye ni Esiteri uri mukecuru. Mukamurire. Eba, turabakunda cyane. Ntabwo nasinze, oya, ntabwo nasinze, nta nubwo nasinze rwose. Ibintu dukora ni imikino. Turabasaba kudushyigikira mukora subscribe, na mukurikirana like. Ibihangano byacu. Comment. Bye. Na share. Ko wicarishijwe aho ngaho se, warangije gukoropa ibyumba byose? Buriya bimeze neza n'icyanjye ndaramo wagikorobye. Ko niba munyibwirishwa nabi hejuru ya turiya dufaranga tubiri mpembwa, uraza urambwira ngo urangije gukoropa. Ashe, hagurukishwa se nyine nk'utuma. Ariko ibintu by'abantu by'abamabuja, ariko mabuja jya unyubaha ibintu byo kwivugishwa ngo hagurukishwa, hagurukishwa. Nyubaha ahubwo wowe mpemba, ese urampemba? Akira, ajya kunzanira avoka za desi. Hano ni iwanyu bantu. Kandi ugabanye ivuze ivuze. Ivuze ivuze, ariko njye siniyoza ukuntu mwicara mu bintu by'iwanyu mugahita mwumva ko byabaye ibyanyu. Nimba ndi umukozi wa hano, ntabwo ndi umukozi wawe kandi. Uri umukozi wa hano nyine. Njye oya, kamuzanira avoka zawe ntumwe, ariko mbese reka nziza ntaribi, reka nziza ari ibintu byo kuza unyitegekeshwa, unyitegekeshwa, unyitegekeshwa nka nyanyenyenyenye. Reka nze nziza. Vuba cyane ahubwo, he ihuta ahubwo unzanire voka nkeneye. Se shaka du kuba numva ubyukanye urusaku, bite byawe? Reka nze mbanze njya ahantu ndaje, byose ndabikubwira, ndabishyira ku murongo. Muza mwitegekeshwa abantu. Ako se pa, rwose iyo muhungu turamurambiwe. Ako se pa, rwose uriya muhungu ugira umwirukane rwose, turanamurambiwe, uzane undi mushyashya. Ah, kadogo ujye ukomeza, buriya amaze guhaga umuceri n'ifiriti byanjye, ariko buriya ni Ya ngwino tugiye kubivuga. Ejo avoka zawe nangahe? Voka imwe ni 100 byonyine, hari na mayonnaise, urumva uko zimeze. Iyi niyo mabonesho? Rekera hose ko mbona ugiye kugura. Mabonesho, izi avoka si 100? Oya, imwe ni 100, zose ni 300. Ndi kubona nazo zisigaye, ushaka bakatura amafaranga zikugura. Oya, ni 300 kuko n'iyi ngiyi irimo. No, dore amafaranga ni desa, urayemera cyangwa ntuyemere? Baza. Iyo ya mayonnaise se? Avoka ntabwo zashize. Hasigaye iyo. Mwagiye mureka gukunda ibintu by'abakiriya. Iyi ni mabonesho y'abakiriya, none urashaka iki? Reka avoka nyirye nyimare kuko ni iy'abakiriya, nanjye ndazimara, sinkwishyura amafaranga yanjye. None se ngenda ry'iki ko zose nazikugurisha? Waje kuzigurisha uzi kuyirya? None se yo kuyijyana? Ubwo ntacyo urakoze, uzagaruka. Nzagaruka kandi wimana amabonesho. Ndayijyanye. Nzakongeza. Akira. Iyo siko nde wiyisigaranye. Bamuha amafaranga angahe se? Bamuha amafaranga 200, izo ni imwe ni 100 100. Nanjye erega nanjye mba mfite amafaranga. Ntabwo nyine ndeba ubukene, mba mfite amafaranga. Genda ujye kwanga ubwo mu kanya uraje unshingeho ngo ni intege. Ariko sha numvishe ziryoshye, nta nubwo nari kuyiguha, ntabwo nari kuguha. Sha, abantu b'iki gihe rwose. Akira ahubwo imyenda ujye kumesa, akira. Tereka aho ngaho, tereka aho ngaho abantu. Ariko ubwo njyewe naje kwirirwa mbafurira, kwanza nta n'ibyo mfura, ntabyo nafura. Ni urwego rugezeho, ntabyo mfura byose, ntabyo mfura, ntabyo mfura, ninshaka intare, ntabyo mfura. Akira byo, afata ibintu byawe, ntabyo mfura, ntabyo mfura, ntabyo mfura. Njye njya kugufura amakariso, ubundi umuntu utabasha, ahubwo utu twene nitwo twakunaniye n'iyi kariso njye mbigufurira. Ntabyo mfura, ntabyo mfura, ntabyo mfura, ninshake ntahe. Uduhumbi tungahe mpembwa? Ukeka ko njye nabuze imbaraga zajya gukora, nakora n'ikiyede bantu. Ntabyo mfura. Bite se bro? Bite bya? Ako se man, njye ndi bro wawe. Ntabwo. Oh oya, ibyo si byo mubajije. Sister wara. Mani ntabwo uri mushiki wanjye, hano si n'iwacu kwanza. Ah, ditubire. Ah, wabona utari uwa hano uri umukozi, sibyo? Nacyo mumubwire ko mushaka. Ako se oya oya. Njyewe mubwire ko umushaka, ufite telefone, nawe afite telefone, waje nta gahunda mufitanye yose se muhamagare kwanza, muhamagare. Hari udafite amayinite? Njye twavuganye. Mwavuganye. Hagati aho ngaho turi Muvugane rero mubwire ko wahageze. No, tuwarete yani rero. Tuwarete. Uraka nakuntu wabaye naruje. Muraza mubu uje ushaka uriya ngo ni mushiki wanjye, ntabwo ari mushiki wanjye. None urashaka tuwarete. Wagiye mu bihuru. Uri kunyumva ibyo ndi kuvuga. Urashaka tuwarete nyine. Njye nta tuwarete nkurangira, ariko ubundi kwanza njye mu kanya ngo abashyitsi ngo bayitumyeho, ngo genda ngo uyikorope, ngo genda ngo uyikore, noneho ngo ninjye gukoropa, ugiye gukandagiza ibyo bikweto byawe hariya mu nzu, ngo uri gushaka ngo uriya mukobwa, noneho ngo ninze ngo mpakorope, ntabyo nkora. Ase nk'ubu kuki nta mwisangiye wo kuhasanga? Kwanza muhamagara. Abakozi mugira tugasuzugura abakozi. We. Tubyumvikaneho. Njye nimba ndi umukozi wa hano ntabwo waza kumbwira ngo nagasuzuguro wimenyera kwanza. Tuwarete iri he nigire kwihagarika? Genda uyimubaze. Genda umuhamagare umubwire akurangira ahantu hari tuwarete. Abwiye ngo muhamagare uyimubaze kwanza. Ntabwo ndi icyapa cyanditseho tuwarete. Hi babe. Bimeze bite? Sawa. Meze neza. Ya, meze neza. Wamwumvise? Oya, umubare uyu nguyu ni ukuvuga ngo Oya. twese tuzana wa wundi uri mu cyaro. Kabisa, usha udufashe kabisa. No. Bigomba kuba bikemutse. Sha uyu muhungu aratunaniye yewana kabisa. No. Yanjye ndo wa mbungu hanya. Ni karibu. Uyu ntabwo ari umukozi. Boss. Buriya nyine nanjye ntabwo ari ko nteye, ntabwo ari gukina rimwe. Kwirukane wa wundi uri mu cyaro. C'est ça. Oya rwose. Oya, umva sereka babwire.